Mpishe ko hirya no hino ubutinganyi mu mashuri y'abakobwa gusa cyangwa abahungu gusa buri gufata indi ntera. Burya buri kintu kigira igihe cyacyo. Uyu ndumva ari wo mwanya ngo umenye ibibera mu yindi si, iyindi si kandi iba ku iyi si dutuye. Reka ngusubize inyuma umwaka w'1984, ubwo navukaga, nkavukira mu murenge wa Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo. Nize primaire mu karere ka Gatsibo, secondaire nyiga muri Petit Séminaire yo ku Rwesero. Nahize imyaka 6 yose, nahize section ya lettres. Nahavuye njya kwiga itangazamakuru muri Kaminuza y'u Rwanda. Ese nkubwiye ko nize imyaka 4 i Butare ntageze mu rugo n'umunsi n'umwe, ntavuye mu mujyi wa Butare n'umunsi n'umwe, wabyemera? Ese nkubwiye ko nabonye papa na mama bwa nyuma, wabyemera? Byemere kuko niko byagenze. Ese ubu ni kuki byagenze gutyo? Rukundo Ganza Jackson, nari umusore muremure w'igikara. Niba mvuze ngo nari, bisobanuye ko uko mvuze nari nsa cyangwa se nari ndeshya atari ko nkimeze uyu munsi tuvugana. Nari nzi ubwenge cyane ku buryo imyaka 4 yose nize i Butare ntigeze ngira amanota ari munsi ya 85%. Hari abazungu b'Ababirigi babaga i Butare hafi na kaminuza, bari inshuti zanjye ku buryo budasanzwe, barankundaga cyane. Nibazaga impamvu bakomeje kunyitaho ariko sinsobanukirwe neza. Nabaye i Butare imyaka 4 ntataha. Impamvu ntatahaga mu rugo, abo bazungu bari barabaye inshuti zanjye cyane. Bari barambwiye ko ntagomba gukomeza kwizirika ku babyeyi kuko ngo namaze gukura. Bambwiraga ko aricyo gihe ngo ntangire gutekereza icyo nzakora mu buzima bwanjye bw'ejo hazaza. Ngatangira kwibaza nti: "Se nzakorera ibihe binyamakuru?" Bambwiraga ko ngomba gutekereza kuba umunyamakuru w'umwuga kandi nkamenyekana ku rwego mpuzamahanga. Mu by'ukuri njye, kubera ukuntu nari umuhanga, numvaga gukora kuri Orinfor, igitangazamakuru rukumbi cyahaga mu Rwanda, byari kuba binshimishije. Ubundi rero abo bazungu babaga mu rugo ari abasore batatu n'umukobwa umwe n'undi mugore wasaga nk'ukuze ariko bitari cyane, ari nawe wabonaga ko asa nk'umuyobozi w'urugo. Igihe cyose nabaga ndi muri vakansi, nabaga ndi iwabo. Bampaga amafaranga nkohereza mu rugo, bakambwira ngo mvuge ko nabonye akazi. Mu by'ukuri wowe uri kumva ibi ushobora kumva abo bazungu b'Ababirigi bari abantu basanzwe, gusa nanjye niko nabifataga. Gusa naje gutangira gukeka ko ari abantu badasanzwe kuko bakomezaga kugenda bampuza n'abandi bantu bakomeye bo mu binyamakuru bikomeye bitandukanye cyane byo ku isi. Uwo muryango wari ufite ibikoresho by'itumanaho bidasanzwe ugereranyije no muri icyo gihe hano mu Rwanda. Usibye ibyo nigaga mu mashuri, abo bazungu nabo baramfashaga cyane, banyungura byinshi mu bumenyi bw'isi n'amateka nyayo y'ibyahise. Bagendaga bampa ibitabo byinshi bitandukanye, bakampuza n'abarimu bo muri za université z'i Burayi zikomeye. Sinabeshya, nize byinshi ku buryo nagiye gusoza kaminuza meze nk'umuntu wize i Burayi kandi narabaga i Butare. Umunsi wa graduation waragize, ndabyibuka, byari mu kwezi kwa Nzeri mu mwaka w'2004. Sinzigera nibagirwa ukuntu nari nambaye neza kurusha abandi banyeshuri bose twiganaga. Wabonaga ko nsa n'umuntu wize afite akazi koko, kuko kuva mu mwaka wa kabiri wa kaminuza namenyana n'abo bazungu nta kibazo cy'amafaranga nigeze ngira. Harya nababwiye ku mukobwa witwa Mushambokazi Bernadette, nawe wigaga itangazamakuru i Butare ariko yiga inyuma yanjye umwaka umwe, umukobwa wabaye urukundo rw'ubuzima bwanjye. Oya, ntabwo nari nakamubabwiye, ariko n'ubundi tube tumuretse, ndaza kumubabwira kuko amateka yanjye nawe ni maremare cyane. Gusa wenda icyo wamenya, twakundanye niga mu mwaka wa gatatu wa kaminuza, we yiga mu mwaka wa kabiri, birumvikana. Ubwo nyine nababwiraga ku munsi wa graduation. Impamvu nari mvuze kuri Bernadette ni uko uwo munsi wa graduation nawe yari ahari, twari kumwe nka couple kandi n'ababyeyi banjye bari baje. Naboneyeho umwanya wo kwereka ababyeyi banjye umukobwa nkunda. Ibirori byo kwishimira impamyabumenyi mu itangazamakuru nari nkuye muri Kaminuza y'u Rwanda byabereye muri Hoteli Faucon, n'ubundi byateguwe n'abo bazungu kuko bari baramaze kumfata nk'umwe mu bagize umuryango wabo. Si ukwiyemera, ariko nkwibutse ko ari njye uwo mwaka warangije muri kaminuza mu itangazamakuru ndi uwa mbere, mfite amanota 87.2. Ibirori byo kwishimira impamyabumenyi byararangiye, ababyeyi banjye barataha, gusa Bernadette umukunzi wanjye we yagumye aho. Dutahana muri rwa rugo b'abazungu b'Ababirigi babagamo. Ibirori nari nzi ko byarangiye, ariko nasanze no mu rugo ari ibyishimo. Hari za divayi, turanywa, tubyina imiziki, mbese byari byiza cyane. Abo bazungu bari batumiye n'abandi bazungu bagenzi babo, ku buryo mu rugo byari ibyishimo byinshi cyane. Iryo joro njye na Bernadette twanyweye divayi nyinshi cyane, byanatumye adataha. Yaraye aho mu rugo kuko nari mfite icyumba cyanjye, byabaye ngombwa ko turarana. Kubera ibyishimo byinshi na ka divayi kenshi, byatumye tunanirwa guhangana n'imbaraga z'umubiri. Iryo joro njye na Bernadette twararyamanye. Mwibuke ko aha twaye mu rugo rw'aba bazungu, kuko nanjye niho hari harabaye mu rugo. Mu gitondo bwarakeye, uko twakaryamye njye na Bernadette twagiye gukanguka twumva urusaku rw'amasasu hanze. Nagerageje kureba hanze ngo ndebe ibiri kuba, mbona imodoka ebyiri ziparitse hanze. Nagerageje gusohoka ngo njye kubarwanya, ariko wa mukobwa w'umuzungu arambuza, arambwira ngo ninjye bashaka, ngo ninsohoka barahita bantwara. Nahise mbona kandi aho ku ruhande wa mukecuru w'umugore wabagaho yarashwe, yapfuye, aryamye hasi. Nahise ngira ubwoba, mbona ko abantu baje atari abantu beza. Abasore batatu b'abazungu babagaho nibo bari kurasana n'abo baje kudutera aho twabaga. Nagize ubwoba cyane, numva ko njye na Bernadette natwe tugiye gupfa. Naratekereje ngo tunyure inyuma mu gikari ducike, njye na Bernadette. Ariko mu gihe tugisohoka, sinzi uwahise ankubita ikintu kimeze nk'umuhini mu mutwe, mpita ngwa hasi mbura ubwenge. Nshuti wowe ukurikiye iyi nkuru, reka nkubwire ko ubu aribwo ibibazo bitangiye. Ibibazo byatangiye kuva uwo munsi kugeza na n'ubu sindatuza. Cyakoze reka igice cya mbere cy'iyi nkuru tugisoreza aha, gusaba kutazacikwa n'igice cya kabiri. Biroroshye cyane, kora subscribe, ubutaha igice cya kabiri ni cyiza, uzaba uwa mbere kubimenya. Urakoze cyane.